ucinyikana nande igiki ikibazo igikemure nusamaze se iki kigenze gutya uragikemura hatwana gikemura ari wowe nande niwe wari imana kutagikemura nje nawe ntacyo wakemura ndabizi mwana nimukajye muzana ubugoryi ku muntu inama aho mani twagikemura muvanye ubu ntacyo wakemura mani ibyo ni ibintu mba nzi neza ijana ku ijana tubyore sibyo tubyore reba umaze imyaka ingahe kwezi umaze imyaka ingahe kwezi 15 ngahe bafite imyaka 15 mfite 18 se munye mu myaka 18 yanjye uzi gukundana n'abakobwa 92 nawe kandi bose kandi shange ni 150 kandi bose ngambira ko ahubwo se nahantu wandangera icyana hari haruguru kwa nuko bari bagifite cyane kirari haruguru yewe ikiza ugira uti gifite amasasa ameze bose kakeye cyane kubona ikizara uza kubona ari cyiza nyine wifunze ipesi umuntu w'umupasiteri nyine ati nakugize kina gucyancika ngo nkundagaza bikizagenda maze kucibisa n'igihe cyagucika ncika kuko isura ufite n'igihe cyahita kigenda maze kundi keza kukurusha isinye nawe ndekeza ntabwo twagiye manje inzu ndagiye ahubwo nari imana ntabwo ngenda twaza kubonana Twana by'imbere cyane yakuza mundi uko nangira nkana kandi nakubita 18 ko ngubwo yaruga bwanyu kandi ari ibintu mumukishisha mutabizi ubwo nakubita unshinikira Mundaza kwebisha no ukaza no gukora Mwiriwe yego Tesha ugize nokora iki nshaka umwana nje kumwana n'amara siba mundanje undi se ushaka kumukora aho ibintu kumbaza uzi nkaho umujene ntabwo wize kandi gwasanga umuntu nakubye ngo wasanga uzano baba wenda umwana hari undi se kugira ngo mugure giye kubanza nk'akazi ngo akazi ubwo kameze gute waraka kandi none vuba umuntu yaje kwiba umwana waje kumaka mu cyo kagira icyo kumaza mwaje kuyasora mu byayi uyapinye uko bubyaye ngo nyine neza basi nyine ngaho basi akazi se nkako basi ukihoreye niwe wari bwo nawe tutawe nari ngamo umwana muto nakora nko nyuma y'akazi akazi kamenye ngo nakora umuntu gupfusha ameza akazi wamite nkako Harangiri ibintu bikagucanga zikaragera ku mutwe. Kwa jina la Yesu munde. No. Ese narangiye
byarabivuna. Ibyo bizi ujyanye mugaruka. Aha, no. ugera ibintu bikagucanga zikaragera ku mutwe. Kwa jina la Yesu mundebere